Genda gahoro. Wijya kuri pressure kubera kwa mwiganye bose batwaye BMW Benz. Now uti ariko mana genda inde wandoze koko. Ni niba itware ni gihe cyabo nta no kuzaho bayikuye. Va kuri pressure rero. Ngo kanaka bubatse ukaraza umuntu kunye yubatse mana. Odorira etage ariko natwe turayishaka sheri. Mbere pole. Izuba niba ryarashe kwa Kalisa. Wowe ntabwo witwa Kalisa.